Yesu shimwa shimwa. Ye. Utagushima ninde mana? Utakuririmbira ninde? Ninde utakubyinira igitondo tukibonye amahoro? Tuwe zamura amaboko ushima Imana. Obyacu turirimbira ukura ku cyavuke. Ye baba we. Haleluya. Tukuririmbira ukura ku cyavuke. Haleluya. Tambira Imana. Imana ntiyagukuye kure, vugisha ukuri. Aho wadukuye Mana, n'iri joro rero udukuyeyo, uduhaye amanywa, uduhaye igitondo, uduhaye umunsi. Haleluya Mana, tuzamuye amajwi yacu tukuririmbira ukura ku cyavuke n'ibikomangoma. Tuzamuye amajwi yacu tukuririmbira ukura ku cyavuke n'ibikomangoma. Zamura amaboko ushima Imana. Ibi byose nzabura kutabivuga. Byuka zamura amaboko, ramburira Imana amaboko, shima Imana, ririmbira Imana, ramya Imana. Ubonye umunsi n'ubuntu yacu tukuririmbira ukura ku cyavu. Haleluya. Yesu we. Haleluya. Amaboko yaramburira Imana. Cyubahiro shimwa yacu ikunezeze, shimwa Yesu. Haleluya. Shimwa Yesu. Haleluya. Aya maguru yanjye Mana ajya kuvuga ubutumwa mbyukije amahoro. Aya maboko aguha icyubahiro. Shimwa Mana. Umutima wanjye ukunezeze uyu munsi. Shimwa Papa. Haleluya. Amina. Shimwa Yesu. Haleluya. Shimwa Yesu. Haleluya. Shimwa Yesu. Haleluya. Ramburira Imana amaboko uyishime. Hereza Imana icyubahiro. Ubyutsa amahoro. Uri muzima. Ubonye ubuzima. Imana iguhe guhumeka ku buntu. Rambura amaboko rero ushima Imana. Reka dusome ijambo ry'Imana ry'uyu munsi riri muri Yesaya 45:5 kugera ku wa 7. Akansome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo ni njye Uwiteka nta wundi, nta yindi Mana ibaho itari njye. Nzagukenyeza nubwo utigeze kumenya, kugira ngo uhereye iburasirazuba ukagera iburengerazuba bamenye ko ari nta yindi iriho itari njye. Ninjye Uwiteka nta wundi ubaho. Ninjye mu mucyo n'umwijima, nkazana amahoro n'amakuba. Njye Uwiteka, ninjye ubikora byose. Amen. Imana ishimwe. Iki gitondo shimira Imana. Ubwira Uwiteka ngo ndagushimiye. Iri ni ijambo ryo kwatura cyangwa se gukora ukadyatura, gukora proclamation. Ngo ninjye Uwiteka nta yindi Mana yo kuvuga ngo Mana njyewe runaka ndabihamije, nta yindi Mana iriho, nta yindi izabaho, nta yindi nizera, nta yindi Mana nkunda, nta yindi Mana nshaka uretse wowe Mana yaremye ijuru n'isi, uretse wowe Mana yaduhaye Yesu, uretse wowe Mana yatumye
mbaho uretse wowe Imana ikinguye umunsi nkaba mbonye umucyo, ibyari ijoro n'umwijima ukabikuraho, nkaba mbonye ubundi buntu bw'umunsi. Ushimira Imana utyo. Nta yindi Mana ibaho, nta n'izabaho, kandi koko nibyo nta n'izaboneka. Ubwire Yesu uti Yesu ndakenyeye kuko unkenyeje. Kuko ndavuga ngo nzagukenyeza nubwo utigeze kumenya. Turakenye, Imana iradukenyeje, dukenyeje ubwite, dukenyeje kuburabagirana, dukenyeje amahoro. Ibyo Uwiteka agamije kudukenyeza ni byinshi uyu munsi. Urabona iyo umuntu akenyeye, bakunda gukenyera cyane cyane habaye iminsi mikuru n'ubukwe n'iki, haba hari umunezero, haba hari amashimwe, haba hari icyubahiro. Kugukenyera kujyana n'icyubahiro no kubahishwa n'Imana. Data ndagushimiye, ntindakenyeye kuko unkenyeje. Unkenyeje icyubahiro, unkenyeje ubuntu, unkenyeje amahoro. Ngo nzagukenyeza nubwo utigeze kumenya. Uwiteka ntari kurebera ku byo ducamo n'ubyo turimo n'iby'iki, oya. Ahubwo we yaje gusa kugira ngo dukenyeze kubw'ubuntu. Ngo nzagukenyeza. Haleluya. Twakire gukenyezwa n'Imana rero uyu munsi. Ubwire Uwiteka ati Mana unkenyeze. Aho byari bifungutse, yari yarigeze kugukenyeza ariko bigafunguka. Igihe Uwiteka dukenyeza, ariko tutaba amaso bigafunguka da. Ubwire Uwiteka ngo bikomere, unkenyeze bundi bushya, mpagarare. Uwiteka n'igihe yigeze kudukenyeza, ariko n'uyu munsi turacyakeneye kadukenyeza. N'ubundi akongera akaduhagarika aho yagambiriye, ahashaka. Haleluya. Mu kugubwa neza mu mahoro, mu cyubahiro yatuzaniye, Uwiteka ajya yubahisha abantu be. Umwami ahimbazwa. Ngo kugira ngo uhereye iburasirazuba ukagera iburengerazuba bamenye ko ari nta yindi Mana iriho. Ibi bintu Uwiteka agiye gukora byo kudukenyeza, iki kintu Uwiteka akoze byo kudukenyeza kiratuma bimenyekana. Haleluya. Igeze kunkenyeza nkuraho ubugumba we. Haleluya. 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 Biramenyekana ko yangomba yabyaye. Mwana rero nabo bavuze ngo kugira ngo uhereye iburasirazuba ukageza iburengerazuba bamenye ko ari nta yindi Mana iriho itari njye. Uwiteka ibintu agiye gukora uko dukenyeje uyu munsi biramenyekana hafi na kure, iburasirazuba n'iburengerazuba biramenyekana ko Uwiteka ari we Mana, ko Uwiteka ari gukora, ari gukura hasi. Akarimbo nagakunze cyane. Uwiteka akura ku cyavu, Uwiteka agira neza. Biramenyekana ko Uwiteka ari we wagukenyeje, biramenyekana ko Uwiteka ari we uguhinduriye, biramenyekana ko Uwiteka ari we ugukozeho rikaka, biramenyekana ko Uwiteka ari we uvuguruje imigambi yose akagukenyeza icyubahiro. Handi babonaga ko usuzuguye, handi babonaga ko uri intabwa, handi babonaga ko nta gaciro, handi babonaga ko birangiye, biramenyekanye. Uwiteka ari we ubiguhaye. Ngo ninjye Uwiteka nta wundi ubaho. Ntawe ibyo twanabyatuye, twanabihamije kandi tubisubiyemo Mana. Nta wundi Uwiteka ubaho, ni wowe Mana, ni wowe uzahoraho. Haleluya. Haleluya. Ngo ninjye mu mucyo n'umwijima. Nuvuga ngo Uwiteka byose arabitegeka. Twakiriye Uwiteka ngo ategeke. Uwita uyu munsi utegeke. Utegeka icyo wagambiriye kuri twe bari cyo kiba. Utegeka kuko imbaraga zawe zikora, zigahamagara umucyo. Iyo zikoze zishobora no guhamagara umwijima. Turashimira Imana ko yahamagaye umwijima nijoro tukaryama, hanyuma uyu mwanya akaba yahamagaye umucyo, tukabona umunsi, tukabona izuba rirashe, tukabona amanywa, tukabona igitondo, umuseke utambika. Ubikora ngo nkazana amahoro n'amakuba. Turashima Imana. Ibyo byose arabitegeka, arabitegetse. Ngo njye Uwiteka ninjye ubikora. Nuvuga ngo ni Uwiteka. Rero uyu munsi icyo yahisemo ni ukudukenyeza. Vuga ngo kunkenyeza, kudukenyeza, gukenyezwa n'Imana. Ukenyejwe n'Uwiteka ntawe uzabikenyurura. Uwiteka kuko ari udukenyeje, ntawe uzaza kutwitambika imbere ngo tubuze gutera intambwe muri uwo mukenyero Uwiteka dukenyeje. Uwiteka kuko ari udukenyeje, ntawe uzaza kubyivangamo ngo twambure uwo mukenyero. Reka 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 reka. Kuko twakenyejwe n'Imana ishobora byose, nyiramahoro n'amakuba, nyir'umucyo n'umwijima, nyir'ubutware n'ubushobozi, niwe ngo niwe ubikora. Haleluya. Turamushimira umwami, turamushimira igitare, turamushimira ibyirato byacu,
turamushimira ubuhungiro bwacu, turamushimiye Elohimu, turamushimiye Elishadai, turamushimiye ubu buntu yahagurukije akabutuzanira, akabuduha, akabuturemera mu buzima bwacu, mu mibereho yacu. Niyubahwe Umwami, niyubahwe Igitare, niyubahwe. Turabyatuye guhabwa amahoro, turabyatuye ko yavuze ngo niwe utanga amahoro. Haleluya, turatuye ayo mahoro kuko adukenyeje, adushyiremo n'amahoro. Ntabwo adukenyeza gusa gutyo gusa, nabaga ko iyo umuntu akenyeye haba harimo icyubahiro. Uzarebe no mu muco wacu usanzwe dukenyeye, haba habaye ibirori, haba habaye ibyiza inshuro nyinshi hakenyera iyo habaye ikintu special. Uwiteka rero nta yindi mana ibaho, niwe ubikoze akazana umucyo. Uyu mucyo yatuzaniye umurike mu buzima bwacu. Hari umwijima uvemo, hari akabwibwi n'icuraburindi bivemo, kubera ko umucyo w'Uwiteka waturasiye ngo akazana amahoro. Aya mahoro adusesekare, hatwuzure, yuzure ahantu hose mu buzima bwacu, mu mibereho byacu, mu nzira zacu zose. Uwiteka niwe ubitegeka ngo ni njyewe Uwiteka, nta wundi, nta yindi mana ibaho itari njye. Nzagukenyeza. Twakire gukenyezwa n'Imana. Haleluya. Uwiteka turagushimiye ngusize hejuru Umwami, we wahagurutse kuza kudukenyeza. Twakiriye gukenyezwa nawe, udukenyeze dukomere, udukenyeze Mwami, urukenyerero rwacu narwo rukomere, udukenyeze amaguru yacu akomere Mwami, udukenyeze ibirenge byacu bikomere, udukenyeze icyo wagambiriye kurabagirana, udukenyeze umunezero, udukenyeze amashimwe, udukenyeze ibirori, udukenyeze uyu munsi, buri saha yose y'uyu munsi yo Uwiteka yazanye kudukenyeza. Turabyakiriye, udukenyeze ihumure, udukenyeze gutsinda kuko twatsindishijwe na Yesu Igorogota. Udukenyeze kubw'ubuntu bwawe Yesu. Turagushimiye kutitaye ku byaha byacu no ku mafuti yacu, ahubwo hagurukiye kudukenyeza. Kandi ibyo ukoze biri bimenyekane burasirazuba n'iburengerazuba, ibyaho dutuye, byaho dukorera, byaho turara, byaho tuba, byaho tuvuka, bimenyekane burengerazuba bwaho n'iburasirazuba byaho. Bimenyekane ko Uwiteka ari udukenyeje, bimenyekane Uwiteka ko ari ubikoze, bimenyekane ko Uwiteka ari udushyiriyeho umucyo, ari utuzaniye amahoro. Kuko mu gukenyezwa n'Uwiteka harimo ibyiza, nta mwijima uzamo, nta makuba azamo, kubera ko aba yazanye icyubahiro. Turagushimiye Mwami, izina ryawe ryubahwe. Uyu munsi byandikwa ko dukenyejwe n'Imana, Imana nyir'ijuru n'isi. Uyu munsi byandikwa ko duhawe amahoro n'Imana, Imana nyir'ijuru n'isi. Uyu munsi byandikwe ko duhawe umucyo n'Uwiteka waremye ijuru n'isi. Uwiteka byose ni wowe ubikoze. Ndagushimiye Mwami. Amen. Shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Mwakire gukenyezwa n'Imana. Gira abantu ubyukije basenge, gira abantu ubwiye basenge. Wibuke ukore subscribe na share.